Yesu ashimwe, nshuti za Resi Terapete, Imana ibaha umugisha, cyane cyane wowe wahisemo gusenga ubudasiba. Imana ntizasibe kukumva, Imana ntizasibe kukumvira, Imana izajya ihora iguha ibyo usengera mu izina rya Kristo Yesu. Wakoze kwitabira aya masengesho y'iminsi 40, amasengesho ya Mose, amasengesho yo gusigwa, amasengesho yo kurimbishwa, amasengesho yo kwezwa, amasengesho yo kubana n'Imana ikagendera muri twe, ikaba muri twebwe, igakurana natwe. Aya masengesho rero Imana iyaguheremo icyo uri kuyisaba cyose mu izina rya Yesu. Imana ikugire Mose uvugane nayo, gutireke ku musozi Sinayi uvugane nayo, uzamuka ahera aho uteka uvugane nayo, ugere ku rwego uzamuka, uzamuke wigire imbere gatoya mu buryo bw'umwuka, uvugane n'Imana, wigire imbere gatoya ubone Imana kurushaho, wigire imbere gatoya wumve Imana kurushaho, wigire imbere uzamuke nk'uko Mose yazamukaga. Aya ni amasengesho yo kuzamuka. Haleluya. Uburyo wasengaga bukazamuka, uburyo wumvaga ijambo bukakuryohera, ukaryoherwa n'ijambo kurushaho, uburyo wumvaga wabyuka saa cyenda ugasenga ukumva noneho wajya ubyuka kuva saa munani kugeza saa kumi n'imwe, ukaryoherwa no gusenga, ukaryoherwa no kurarana uri mu masengesho, ukaryoherwa no kugenda mu muhanda uri kuvuga Imana, ukaryoherwa n'ubuzima buhora buri kumwe n'Imana, ukaryoherwa n'ubuzima bwo kubana n'Imana. Ni amasengesho akwegereza ahera h'Imana, ukiturira muri mu Mana, ukaba umwandu w'Uwiteka. Aya ni amasengesho rero azatugirira umumaro ukomeye wakoze kuyasenga. Tugeze rero mu minsi yo gusigwa, tugiye gutangira dusiga umuntu wacu w'imbere. Gusigwa ni ikintu gikomeye cyane, reka nkubwire. Uzi ko umuntu ari amavuta afite? Amavuta y'umuntu ni yamudistinga, amavuta y'umuntu ni yatuma avuga bakamwumva, amavuta ufite ni yatuma baguha valeri, amavuta ufite ni yatuma abantu bashobora kumara isaha yose baguteze amatwi uri kubabwira. Ubundi wowe ucyuri cyo gushya ukuremye udafite amavuta y'Uwiteka nta kintu ufite wabwira abantu. Ariko reka nkubwire, Imana nigusiga amavuta urahinduka uwo kwifuzwa. Urifuzwa n'uwo mubana, urifuzwa n'aho ukorera, urifuzwa muri karitsiye, urifuzwa ahantu hose, uraba umuntu wo kwifuza kubw'amavuta ufite. Imana irashaka kugusiga. Haleluya. Ukaba mwiza, ukabera mwiza buri wese, ukabera mwiza Uwiteka, ukabera mwiza abantu. Imana irashaka kukunogereza. Umuntu wacu w'imbere rero tugiye kumusiga. Umuntu agizwe n'umuntu w'inyuma ndetse n'umuntu w'imbere, agizwe na roho, agizwe na spirit, agizwe n'umubiri. Rero twebwe tugiye guhera kuri roho zacu, ibindi tuzabisiga ikindi gihe, ariko tugiye gusiga umuntu wacu w'imbere. Imana yaremye umuntu imurema mu ishusho y'Imana. Ishusho y'Imana ni roho, ni spirit zacu, ni roho niko navuga. Rero ubwo bumana Imana yaturemanye, ubwo buntu Imana yaduhaye, tugiye kubusiga amavuta. Haleluya. Tugiye kwambika ubumana, haleluya, bwacu ushining. Tugiye kubusiga bushining. Umuntu uzajya ukubona ajya avuga ngo uyu ni umukozi w'Imana, uyu ni umwana w'Imana, uyu yarakijijwe, uyu afite amavuta. Hari amavuta Imana yahaye Besaleli gukora, ngo yari ayo gukoranwa ubuhanga n'ubwenge. Ku Besaleli Imana yamuhaye ubwenge n'ubuhanga. Ndamubwira ngo noneho Mose azakubwira ukora amavuta. Ayo mavuta uzakora azasigwa abatambyi, azasigwa Aroni, azasigwa n'abana be. Hanyuma kandi ayo mavuta azajya asigwa ku ngoro y'ihema ry'ibonaniro, ku isanduku y'Uwiteka, azasigwa ahera h'Imana. Ayo mavuta umuntu yisiza, haleluya, haleluya, aba ari uwera w'Uwiteka. Umuntu yasizwe ayo mavuta Imana iba yamutoranyije, ni amavuta y'abatambyi ofeti, ni amavuta w'Aroni ugiye kwisiga, ndetse uyasiga n'abana bawe. Imana ikugirire neza, Imana ibane natwe. Turasiga uyu munsi, turasiga rero umuntu wacu w'imbere, turamusiga kugira ngo uyu munsi wa none ashobore gukorera Imana. Roho yawe ikorera Imana, ukorera Imana, umere nka Aroni. Haleluya. Uhinduke umwandu w'Uwiteka, uhinduke uwo kwemerwa. Reka nkubwira, aya ni amavuta y'umwuka wera, ni amavuta azakudistinga, ni amavuta azakuranga, ni amavuta azaguhaga valere, ni amavuta azaguha agaciro, ni amavuta azaguha identite, ni amavuta azatuma usa neza, ni amavuta azakwigisha uburyo bavuga, uburyo bavuga batahubuka, uburyo batatomboka, uburyo
uburyo bavuga bitonze, uburyo batekereza mu kinyabupfura, uburyo mbese iyi si itapfa kubahindura. Ni amavuta y'abatware, ni amavuta ya kiyobozi, ni amavuta ya bucyami. Ayo ni amavuta Imana igiye kugusiga. Ndakwinginze witotobeke, haleluya. Umuntu wacu w'imbere umusige, umuntu wacu w'imbere umusige. Wowe utumva umuntu w'imbere wamugereranya nka wa wundi abarozi baba bashitse, wa wundi ujya urota ari kwirukanka bari kwirukankana, wa wundi ujya urota yari kuzamuka imisozi, wa wundi ujya urota ari kuguruka, wa wundi ujya urota ari kwivuko, wa wundi ujya urota ari guhinga, mu ujya urota wa wundi niwe ugiye gufata umusige. Ubwira umurozi ngo kasopo ku muntu wacu w'imbere, ku muntu wanjye w'imbere, ntabwo uzongera kumushika, ntuzongera kumukoraho. Roho yanjye irasizwe, sizwe amavuta ya bwami, sizwe amavuta y'ikiyobozi, isizwe amavuta y'icyubahiro, isizwe amavuta y'igikundiro, irasizwe. Ntuzongere kuyikoraho, ntuzongere kunshika. Haleluya, Imana ishimwe. Hari umuntu wavuze ngo roho zacu, reka ntandukireho gatoya, roho zacu ngo zifite vitesse nk'iy'urumuri, zihuta cyane kurusha urumuri. Inayo mpamvu mu isegonda rimwe ushobora kurota uri nko muri Amerika, denko umuntu yakora ku mubiri wawe igahita igaruka ku kanya, ugahita ukanguka. Kandi ubwo wari wagigeze muri Amerika, ariko umuntu agukozeho gato uhise ugaruka. Hari nk'abantu bakunze kurota bari kubaniga, bakakuniga bakakuniga bakakuniga, noneho ugataka uwo muryamanye akaba yagukoraho. Burya roho yawe itinze kuza wabunagiye. Kandi ubwo waba ari kukunigira he? Waba ari kukunigira nk'iyo ngiyo mu bihuru utigeze umenya, kandi utuye Kigali, uwo mubiri wawe ujyanye Kigali, ariko bagufashe roho yawe bari kujya kuyikindagurira iyo hirya mu mashyamba. Roho yawe rero, haleluya, irihuta cyane, irihuta cyane. Ni nayo mpamvu iyo umuntu agukoze ako kanya uhita ugaruka. Imana rero iyo roho yawe iyigusigire, uyishyireho amaraso ya Yesu, uyigire iy'ubumana, uyigire iyera. Iyo badapfa kujyana mu myanda, iyo badapfa gukoresha uburetwa, iyo badapfa gukindagura, iyo badapfa gukubita, ya ndabarozi bazajya batinya. Ahubwo ibereho yirukana izindi roho mbi, ibereho yirukana abadayimoni, ibereho izajya ihagarara imbere y'abarozi ukababwira ngo ntago munkoraho, ugatangira kujya ubona mu ndoto zawe noneho ushikamye atari wa wundi urota uri kurwana ukinga, urugi rukanga gukingika bakagusunika ukabura uko ubigenza, noneho usiga roho yawe ikomere. Haleluya, wisiga amavuta yo kudomina, wisiga amavuta yo gutegeka, wisiga amavuta y'ubutware, wisiga amavuta yo kuvuga Imana, wisiga amavuta yo gusenga, witotobeke mu izina rya Yesu. Wavuga ku musaraba i Golgota, ye kujya inyeganyezwa, ye kujya ishika uko ubonye kose, umurozi ye kujya guhamagara ngo witabe, umupfumu ye kujya kujyana ahantu ngo ujyeyo, be kujya bagukandagiza mu matuwareti mu nzozi. Uzi roho yawe birirwa bakandagiza mu matuwareti, ukarota uri kujya kwituma mu matuwareti, ibyo bintu byanga, uvuga ngo ndagusiga aho wakandagiye hose roho yawe, kandi kwisiga nta kindi nizere ko wabanje kuyoza. Kuko twatangiye twiyeza, ntabwo wasigira hejuru y'umwami, urabanza kwiyuhagira, urabanza ukimesa, wamara kwimesa ukisiga, ugashayininga, ugasa neza mu izina rya Kristo. Mwuka wera akwigishe kubikora, Mwuka wera akwigishe kubikora kurusha uko mbikubwiye. Ibyo nkubwiye ni bitoya, ibingibi nabivuga umunsi wose ukira, nabivuga iminsi itatu, haba igiterane cy'iminsi irindwi cyo kuvuga uburyo basiga roho. Nawe rero utwo ngutwo wumvisemo, utwa grandise, mwuka wera w'Imana tuguze, ukora ibirenze ibyo nakubwiye mu izina rya Yesu. Wanga ku musaraba i Golgota, we kujya uhinduka umugore abantu banga, umugore bata, umugore basuzugurwa, umugore babwira ngo kandi unaguta, umugore wirirwa wirukanka inyuma y'abagabo, umukobwa wirirwa ururira abasore ngo bamukunde, umukobwa watawe, umukobwa ufite imibabaro. Siga roho yawe ikundwe, ukundwe ku kabi n'akeza, ukundwe mu gitondo satana nimugoroba, uharusha ni ubwiza bwawe bagukunde. Erega ni roho basiga ntago ari uyu mubiri, wowe warasize uyu mubiri. Uyu mubiri kose ko wawusize, kwisiga makiyaje, ukisiga amavuta ahenze, babura kuguta se, ndetse wese zibura kuba se, ni ukubera roho yawe yanduye, roho yawe warayibagiwe. Kandi iyo niyikurura rukundo, iyo niyikunda, umenye ko urukundo ari spirituel ntabwo ari fiziko.
kugira ngo ubone urukundo ugomba kwisanisha narwo. Ni urukundo rurera, na ugomba kwera. Ikigomba kwera rero ni roho yawe, ntabwo ari umubiri wawe. Ni roho yawe mu izina Yesu, ugomba kuyeza ukayisanisha n'urukundo, igakurura urukundo, igakurira igikundiro, igakurira icyubahiro, igakurira ibyiza, igakurira ibishayininga. Niyo mpamvu ubona ukurura abantu baciriritse mu buzima bwawe. Ukurura injyajya, ukurura abasambanyi, ukurura abahezi, ukurura abakubeshya, ukurura abakujyajya n'abaruzura bakurura, abagutuka nibukurura, abagukomeretsa. Uhora wikubita ku bantu babi gusa. Iyo sipiriti yawe, umwuka wawe, iyo roho yawe ikurura ibintu bibi. Iyo uhagira Yesu yitunganya, nurangiza uyisika amavuta, akurura abeza gusa, akurura abeza gusa, akurura abeza gusa. Birashoboka ko wabaho uri umuntu ukurura abantu beza. Birashoboka ko injyajya zigutinya. Birashoboka ko bamwe bakubeshya bagutinya. Birashoboka ko wabarepusa ugatangira kuatractinga b'Imana ishaka guhura nabo mu buzima bwawe. Niyo mpamvu nkubwiye ngo ndamutse mvuze ikijyanye no gusigwa, cyaba igiterane cy'iminsi irindwi, cyaba igiterane cy'iminsi icumi, cyaba igiterane cy'imyaka n'imyaniko, ariko uyu munsi akumvisemo ukabyaza umusaruro kandi ujye ubikora buri munsi. Uyu munsi niba tugiye gusiga, ejo uzongere wisige, ejo bundi wisige, uzamare iminsi 40 kwisiga, uzabona impinduka ku buzima bwawe, uzatangira kubona ukunzwe, uzatangira kubona abari barakwibagiwe bakugarukiye, uzatangira kubona bagutukaga batangiye kwibaza batangiye kukubwira neza, utangiye kubona baba za nshuti zari zaragiye zitangiye kukugarukira, amatelefoni aratangira kuguhamagara, uzabona ama SMS adasanzwe, uratangira kubona byahindutse, kuko hari ikintu wakoze mu isi y'umwuka cyatumye urumuri rwawe rucana, cyatumye ubwiza bwawe bushininga, cyatumye agaciro kawe kagaragara. Nuko roho yawe wayuhagije amaraso ya Yesu, wamara kuyuhagira ukayisiga amavuta y'umwuka wera, ukayisiga amavuta ya Besarel, amavuta y'abatambyi, amavuta ya Aroni n'abana be, umaze ibyo, ayo mavuta akakukurura ibyiza ku buzima bwawe. Imana iguhe umugisha. Fatanya nanjye aya magambo mvuga ngo Uwiteka Imana igiranuka, Imana y'urukundo, Imana y'icyubahiro, Imana y'ubutware, ndagushimye ko kuri nyiri ubutware. Uyu munsi wa none nsobanukiwe neza ko roho yanjye ariyo waremye. Ubumana wandemanye wabushyize muri roho yanjye. Ubwiza wandemanye wabushyize muri roho yanjye. Icyubahiro wandemanye wagishyize muri roho yanjye. Erega no kurema wabishyize muri roho yanjye. Niyo mpamvu roho yanjye ndayigupresence. Wongere Yesu yutunganye, ukuraho ikintu cyose Satani yashyizeho. Amaraso ya Kristo yoze roho yanjye, amaraso ya Kristo yuhagire roho yanjye, ikiganza cyabo cyuhagire roho yanjye, kugira ngo ubumana wandemanye bugaragare, ubumana wandemanye bungaragare, ubwiza bwa bugume kuri roho yanjye. Maze numara kuyikesha, unsiga amavuta, haleluya, siga amavuta y'igikundiro, amavuta ya Aroni n'abana be, nanjye ndayisize kuri roho yanjye mu izina rya Yesu. Ndayisize, wamuroziwe aya mavuta aragutwika. Amavuta nsize roho yanjye, abashikara batwika, abapfumara batwika. Ni amavuta y'umwuka wera, yirukana imyuka mibi yose, yirukana imyuka mibi y'ubukene, yirukana imyuka mibi y'inyatsi, yirukana imyuka mibi y'igisuzuguriro, yirukana imyuka mibi y'uburetwa, yirukana imyuka mibi y'uburushyi, yirukana imyuka mibi y'ubushomeri, yirukana imyuka mibi y'urugo rubi, yirukana imyuka mibi y'amatiku n'amakonfire, yirukana ikibi cyose, yirukana agahinda, yirukana gupfusha, yirukana ubugumba, yirukana kurenganwa, yirukana gusuzugurwa, yirukana imiriyasi yayo yose. Ni amavuta y'umwuka wera, icyitwa umwuka mubi cyose kivaho kubw'ayo mavuta. Ayo mavuta arankesha, roho yanjye igaca, igashayininga, igashayininga, ikarabagirana, igasa n'Uwiteka. Roho yanjye ikurura izindi roho nziza, ikurura abantu beza, ikurura abantu basa neza, ikurura abakunda Imana, ikurura abavuga Imana, ikurura abafite ubumana muri bo, mu izina rya Yesu. Amavuta ya Aroni ndayitotobetse, amavuta y'abatambyi ndayitotobetse, amavuta yo gukorera Imana ndayitotobetse, amavuta yo kuvuga Imana ndayitotobetse, amavuta y'abakire ndayitotobetse, amavuta y'abaherwe ndayitotobetse, amavuta y'abanyamugisha ndayitotobetse, amavuta y'ubumana ndayitotobetse, mu izina rya Yesu ndayitotobetse. Amavuta y'icyubahiro, amavuta yo kwemerwa, ayo mavuta ngaragareho
kuri roho yanjye agaragareho, ajya jojoba, ajya agaragara. Satani n'abadayimoni ntibazongere kuyabona, ntibazongere kuyakoraho, kuko arabatwika mu izina rya Yesu. Ni amavuta y'umuriro aho ngeze hose, umuriro w'Imana uzajya uhagurumana utwike ikibi cyose ngezeho. Aho ngeze hose roho yanjye twika Satani, roho yanjye twika abaruzi, roho yanjye twika ikibi cyose. Ikitongere kuri roho yanjye kirashya mu izina rya Kristo. Ayo mavuta aragitwika, ayo mavuta aragitwika, ayo mavuta aragitwika, haba mu nzozi aragitwika, haba nijoro aragitwika, haba ku manywa aragitwika. Yarabasira takararabara aragitwika mu izina rya Yesu, aragitwika rida na fujiza. Roho yanjye iratwika, n'umuriro utwika, n'umuriro utwika. Mu Mana niko naremwe, Imana yaravuze ngo nakuremye nk'umuriro, ngo bamarayika mbagira umuyaga. Uwo muriro ni roho yanjye iracanye noneho, iracanye umunsi wa none. Nizongera kuzima, nizongera kuzima, ntabwo muzongera kurara muyirukana yinshi imisozi, nizongera kurara muyijyana mu matuwarete. Roho yanjye ni umucyo wirukana umwijima uwo ari wo wose mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Komeza usenge, komeza usenge. Ndikumva ibyo gusenga ari byinshi. Mbabarira, komeza usenge. Roho yawe iri protecting, roho yawe iyi purifiye, roho yawe uyisiga, roho yawe uyubake, roho yawe yigira indakorwaho mu izina rya Kristo. Ubumana bugwire muri wowe, ubumana buganze muri wowe, ujye umenya kuvuga neza. Roho yawe yisa neza, indwara yo mu mutima irashira, agahinda muri wowe kavamo, agahinda kavamo, ibintu byose bikubera byiza kubwa roho yawe itransforma byose kuba byiza. Erega urashoboye, erega ufite ubumana muri wowe, wa transforma buri situation yose ugezemo ikakubera nziza, wa transforma buri event yose ugezemo ikakubera nziza. Nubwo umubiri ushobora kukwereka ngo ni bibi, ariko roho irakubwira ngo deriyeri y'icyo kintu hari ikintu cyiza nyuma yacyo. Haleluya. Ngo nibwo buhanga bwa roho, ngo nibwo bumana bureba kure, buratraversa, ngo buratraversa, ntabwo bureba kano kano kari imbere gusa nk'uko umubiri wacu ureba. Umubiri wacu ureba igikuta ukakireba imbere gusa, inyuma utazi kuhasana. Ariko roho yacu iyo wamaze kuyisiga, wamaze kuyandika ubumana, iratraversa, iratraversa situasiyo ikiprezanta, warangiza ukayireba uti wasiwasiye, wenda gusuzuguye, kuko nyuma y'ibyo ndi kureba hari ibindi byiza Imana integuriye, hari indi migisha iriyo, hari andi mahirwe iriyo. Nubwo waza urura, nubwo waza urura, ariko inyuma hari uburyohe. Uko nubwo bwenge bwo kugira roho ikeye, nubwo bwenge bwo kugira roho icanye, nubwo bwenge nizo mbaraga ufite zo guhora urindisha roho yawe, kugira ngo umubiri utazakubeshya nayo ikabirasinziriye. Niko gukanguka kwa roho, niko gukanguka. Mwami Imana igukangure, Yesu agukangure, agusigaye amavuta ya eveye, ugire eveye idasanzwe mu buzima bwawe. Ndagukundira umunyamugisha. Ejo tuzasengera spiriti zacu, haleluya, tuzazisengera spiriti zacu. Ukanguke ugire icyo bita eveye spirituelle. Umuntu w'umukristo wagize eveye spirituelle ahinduka igitangaza, ahinduka igitangaza. Je te dis la vérité, ahinduka igitangaza. Ejo uzaba umuntu uri igitangaza mu izina rya Yesu. Ndagukundira umunyamugisha, wirirwane n'Imana. Uyu munsi ukubere mwiza, ndagusengera umunsi ukubere mwiza, ukubere umunsi udasanzwe, ukubere umunsi w'insinzi, ukubere umunsi w'amahoro, ukubere umunsi wo gusubizwa. Ibisubizo byose wasabye Imana uyu munsi bikugereho, icyo wasengeye uyu munsi ugihabwe. Ndagucometse umugisha, ndaguteretse umugisha, ndakwaturiyeho kurindwa, indwara zaguhigaga zikuvemo, izo wari ufite zikire, ibibazo n'ibigeragezo wari urimo bisohokemo, aho wari utinze uhave. Mu izina rya Kristo Yesu wo ku musaraba wa Golgota, ibikurwanya mu kazi uyu munsi ndabiziritse, ibikubangamiye mu mirimo ukora byose mbitesheje agaciro. Mwashyizeho ubudahangarwa bw'Imana, gushyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, vuga ngo nambaye ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, vuga ngo nisize ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Ugendane nacyo, wirirwane nacyo, kikurinda amajya n'amaza none n'iteka ryose. Amen, amen.